Serekani zereko mumeze neza nizere kandi ko mukomeye cyane muri amahoro ariko batameze neza mudukurikiye mwihangane n'ubuzima n'isi niko imera namwe mudukurikiye muzi abatameze neza mwihangane mubagereho kugira ngo bashe kwiyumva neza bashe kwiyumva neza buri umuntu arwaye cyangwa ataguwe neza umuntu ufunze muri gereza abakeneye umuntu wo kumuhumuriza rero wowe uri hafi uwo muntu cyangwa se uzi ubuzima bw'uwo muntu ko butameze neza uri mu kaga umwegere kugira ngo gahunda zigende neza. Kuri screen zacu turi kumwe na Rwema Solution niwe tugiye kuganira. Ese mvuga Rwema Solution ariko ni company. Ni kumwe na Rwema Pascal. Company? Eh. Oya company ni Rwema Solution. Eh, Rwema Solution. Mm. Ibyo ndibwira ko ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaje. Mm. Umeze neza? Yego. Mm, Imana ishimwe. Ko ntago heruka. Aho nahimaze iminsi mfite akabazo mukuntu ariko ndi kubona kagenda gakemuka. Imana ishimwe. None yabwo icyubahiro. Mm. Urukundo nuwese kutarimbajije. Urukundo rw'ubu ngubu narwo rwarakonje. Rwakonje kuri bamwe. Eh. Na Bibiliya ivuga ngo urukundo rwa bamwe ntabwo ari rwa. Rwa bose. Akantu bagatangutse. Urabona ariko urukundo burako nari danje. Hari indirimbo ya Rugamba Spirit n'inyanumva yitwa igipimo cy'urukundo. Urukumva umukobwa ise yamuhaye inka akimo aramubwiye ati mbe ubanze urebe umuntu wiyumva amawe wiyeha umukobwa nta wundi yiyumvise yatekereje bwa mbere wo bakundana ariko ise aramubwiye ati ariko se sahu aho waba ugiye kuyiha umuntu utagukunda kandi usize ugukunda ubona we ugiye kuyiha afite undi yikundira biba bimeze bita aravuga ati reka turebe igipimo cy'urukundo ngende mubwire ko uhisha umuntu uje kumushakira w'ubuhungiro umukobwa azajya kubimukoza aturashyirwa iyo ntago ngewe kumena amaraso kawe ari nyugiye kubyishyura ariko urumva ubwenge bw'abakera hanyuma nakubwira ko abantu bakera bazi ubwenge cyane aho kugira ngo umuhe inka wite inka y'urukundo kandi ubyibeshya yego nukuri nka ngiyi nta hantu yenda kujya banze ubigenzure banze ubigenzuke uje kubigenzura nuko umukobwa ageza umuhungu aramubwira ati niko kumena amaraso kwawe aba ari njye ujya kubyishyura aturashyirwa iyo subira iwanyu yego yeah. Akaba ari undi musore wakundaga uwo mukobwa ariko atajya mwitana namutekereza aragenda ubwo yambuka imisozi n'indi avuga ko imvura yamunyagiraga cyane ageze aramubwira ati narinje ngo mpishe nishe umuntu umuhungu aramubwira ati rwose nahageze yanyagiwe nange ngo mishingo nisha umuntu mungabuga ati none ndumva bikomeye reka tureke kuguma bahita arambuga ati reka ngo no tujye kure baragenda batera imisozi babambuka indi bageze kure ati ye nagenzuraga burya ati ariko kizeho vi muri zambugo z'ubu turankunda pe ahita yigira kuri wa undi wa kabiri atahaga amahirwe abari nawe hayanga no kuvuga ngo uri kubaza impamvu nge ntabajije iby'amakuru yawe buriyo mbonye wa prodinga ariko arashize iminsi itatu iyo mbonye wa prodinga numva mu ijwi ryawe kuko n'undi ntabwo kenshi ubugaragara kuri kamera mba nzi kuri amahoro yego ariko iminsi itatu yariciyeho itatu ntabwo ari myinshi ku buryo umuntu yakeka ko undi afite ikibazo ariko siko nkange urebera kujya ngewe ko ndebera kuri cano yawe kuri amahoro umupira tuwugaruye mu kibuga cyawe tukakugarura no ku kibazo wabajije urabona atari wowe witsinda none ngewe urebera kuki ko ndi amahoro urukundo rwawe hagati yanjye nawe dushatse mu bimenyetso tugatera imetero rugaragarira kuki ubonye ibintu byose ukoze ngiye kwereka abari ku mihanda uku kuntu ugize utya ibyo byose ugira utya uri guhimbahimba ibyumbwira icyo bita body language kiragatsinda rero ubwo igisubizo nacyumvise urakoze twari turi mu gushyushya icyo bita warm up ngo dutangire ikiganiro ariko wanamugani umugani ya Sipiriyane urukundo rwo buriye igipimo cy'urukundo kiragoye niyo mpamvu ari gutangiye ibi bintu ntabwo ubuzi kuri kubikora ahubwo uba uri kubikoreshwa n'ahandi hantu bita
subconscious ubwonko bwawe ubwonko bubamo ibyumba byinshi cyane maze icyo ngicyo rero kibamo amayeri abutabara igihe bwugarijwe gihita kijyamo kikavoma iyo uri gushimashima kuri iki gitekerezo kiraza gitwara icyo Faricio, ugende umubwire. Urambye igipimo cy'urukundo kigoye. Igipimo cy'urukundo mwa mukigoye. Muri kamere mu ko umuntu aremwe mba nifuza kuba turi kumwe yangirira neza. Yego. Ariko ngewe kugira ngirire neza abandi. Iyo ntwaro ni ntwaro itsinda abantu benshi. Ariko wowe wawiteze ko abantu bakugirira neza. Ariko abashaka neza ko babagirira neza. Nibo bagira iyo neza. Yego. Kandi bakagira iyo neza batitaye ko izabagarukira. Abo nibo bahirwa na byinshi cyane. Byinshi pe. Abantu bagira ineza batitaye ko izabagarukira. Bene abo bantu nabo reka mbakubwira. Ntabwo babitekereza aho iyo bagiye kugira neza. Nta n'ubibahatira. Nta n'ubabwira ngo mugire gutyo. Ahubwo igihe cyo kirabahuza. Aho bagomba kugira neza n'igihe nicyo cyahabategeka nuko bagahita babikora yewe hashize n'icyumweru kamubazi neza yakoze ntabwo bakiyiwe abo rero nibo wavugaga yego abagira neza batitaye no kwizabagarukira batanayitekerejeho nibo babo wavugaga kugira ngo mbese ubyumve neza naho abandi benshi bagomba kuyibahatira hakaba n'abandi bagira neza gusa kugira ngo isi yose ibimenye ariko ziko hari abantu bibuzemo ubushobozi atari uko budahari ahubwo barahuye n'abantu babi yego abo nanone turabakarasa muri uwo mwanya wabihingamo ineza nyine hari abayihingamo hari n'abayikora batayihinzemo ariko bagamije ibindi inyuma nko kwamamara yego kugira ngo ubicyamamaze abantu bakumenye kubw'icyubahiro ushaka hari plans nyinshi mu mitwe y'abana b'abantu bitewe na plans zafite ashobora kugira neza cyane rwose nigeze nganira n'umwana w'umukobwa ariko simaherutse ubu ngubu niba nyumva aze kunyandikira mu majyepfo ubwo mwaganiraga kuri kamera oya bisanzwe ese yo kacemo ni iminsi nubwo itari mike cyane tegewe ntacyo nari kubaho namumarira byabimbwiraga nk'umuntu wa nyina w'ubufasha ariko angisha n'inama ariko n'ubufasha nyine bwifatika umwana w'umukobwa aragenda ava mu ishuri yigaga mu ishuri kubera nyine guhora abwirwa ko ari mubi ibyo bintu biramunanira kubijera ava mu ishuri burundu burundu ava mu ishuri yari yigaga mu kigo cya interina kandi yari mu wa kane uri kumva ko yarageze ahantu nk'imyaka mikuru kuvuga ngo umuntu nakifatira icyemezo ariko iyo kintu kukijera byaramunaniye ava mu ishuri kandi hari abantu babereyeho guca abandi intege yego ntabwo ariko abenshi abantu baca abandi intege bikemera ntabwo baba bazi ko bari gukora batyo ubwo ni urundi ruhande rw'abantu hari abantu baca abandi intege batazi neza ko bari gukora gutyo bene abo bantu mu ijambo rimwe ni abapesimisite abapesimisite ikintu cyose bakunda kubivuga mu bintu byo kugereranya ikirahuri ikirahuri gicagase umupesimisite aba akibona kiri gushiramo umu-optimiste we akibona kirimo cyuzura reka nko kuvuga ngo hariya kigeze umu optimiste abona ko basutsemo guhera hasi kikazamuka kikagera muri kimwe cya kabiri kiri kuzamuka kigana he cyuzura naho umu pesimiste wakibona ko cyari cyuzuye bari kugenda banywaho cyangwa bamena cyangwa kiri kuva wenda nuko baba babitekereza ntabwo bizoroha kabisa ariko twari turi kubwira nyine abantu baca abandi intege mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bisubiraho ntabwo ari byiza hari umuntu utagira icyo akora kubera yuko hari abakwisubiraho bamwe atari abo maze kuvuga
abo maze kuvuga nkubwira yuko baba batazi ko bari kubikora abo nyine ntabwo babwira ngo bisubireho kuko ntibanazi ko babikora ahubwo ababikora bya nyabyo aricyo bagambiriye ari ugucuriya muntu intege bakamubona ari hasi abo nibo twabwira ngo bisubireho ariko abangaba nta n'umusaruro bitanga kenshi na kenshi baguca intege bikarangira ugeze aho wagombaga kugera batifuzaga wanahagera barakubwira ngo nturi buhamare kabiri nuko bahora babaye cyane abo rero nibo ba pessimiste nakubwira bo rwose nta ugira gutya niba uri umukobwa w'inkumi bakakubwira ko nta n'ikintu uzimarira kutazubaka n'urugo sibyo cyane wamara kurwubaka ruriya ntabwo ari urugo yubatse arutwa n'utari warujyamo ntarumaramo kabiri babona umazemo imyaka itanu bakagutega ku icumi icumi wahagera bagakuba kabiri bahora bagukubira kabiri kugeza igihe baviriye muri iyi si maze rero Imana nayo icyo nyikundira ikugirira neza bareba ntibakuraho mpaka barebye kugira neza kwayo muri wowe ngo untunganiriza ameza mu maso y'ababisha banjye ni kuwiteka ni umuntu wari uri kumusenga bita Dawidi asobanura ukuntu iyi neza y'Imana imuhoraho kandi pe nibyo koko yamubayeho ititaye ku mabiye yigeze no kumubwira ati umva unsabye kunyubakira inzu ariko njyewe uwiteka nkurikije umubare w'amaraso wa nini aya ndabiguhaye bizakorwe n'umuhungu wawe ariko kana ngani kumena amaraso y'inzira karenga ariko na bibiliya bivuga ni bibi uziko namugana n'ura muvandimwe Imana yanze inzu ye ngati no wenda bizakorwe n'umwana wawe ariko wowe inzu yawe wapi ariko amaraso wamenye Imana iti yare oya oya urumva rero buri kintu cyose Imana irashandika mu rukundo rwayo rwinshi nubwo igukunda ariko amabi yawe yose irayazi yego abayibeshyera ngo iribagirwa hari abantu bayibeshyera ngo iyo wihannye ngo irabyibagirwa no Dawidi se niyihannye yari ihannye cyane ubwo umuhanuzi yamubwiraga ati ubona ufata agatama k'umukene iruhande ukakagaburira abashyitsi bawe ko nyuma yaho ati amahita akata urubanza atanamenya ibyo ari byo ati nyakubahwa mwami wa Isirayeli ni wowe navugaga wafashe umugore wa Uriya uramusambanya wica Uriya ni uko wabigenje ni wowe navugaga ni uko yumvise ari we arihana asabira n'umwana bari babyaranye Imana iti wapi agomba gucaho kubera uburakari Imana yagize hanyuma amaze kwihana by'ukuri Imana igira ite iramuharira yagize naho ivuga ni nawe wavuzwe ko afite umutima Imana yishimira bigeze ku byo kuyubakira inzu rero kiriya kintu wakoze abavuga ko Imana yibagirwa ubwo bahera he ariko rya jambo abarokore bajya bavuga uzi ko ari ryo ngo Imana ibabarira icyanga ariko ingaruka zacyo zikomaho ntabwo wajya kwiba ngo bagukate akaboko ngo uvuge ngo noneho Mana ko wambabariye ubujura bwanjye ngarurira n'akaboko ntabwo byakunda kuva isi yaremwa nta muntu turabona igasubiza kereka bamwe mu bari bagiye gufata Yesu Petero yarahagurutse ati ndarwana ati inkota ngizi cyane Yesu ati izo nkota ziramaze ahita kubita ugutwa kuvuyeho kurambarara hariya atari ko Petero nakubwiye ngo arongera aragutoragura agushyira agusubiza niyo kese yonyine yagaragara basubiza umubiri ku wundi kandi nta n'icyaha cyari cyakozwe usibye kuba yari umwe mu baje gufata Yesu bari abasirikare bakurikiza amabwiriza ku rugamba iyo ukurikiza amabwiriza ya bosi ntabwo barwaho urubanza cyane umusirikare buriya ntabwo ajyana imbunda irimo amashaza haba harimo amasasu kandi amasasu aho riguye rirahamye
cyane ku musirikare utabyibeshye irahamye ariko urwo rubanza ntago rumubarwa twaheze tuganira ubwashize uri kumbwira ngo ubona nta nyungu amadini afitiye abakristo cyangwa se abantu ushobora kubumbeshya nakubajije ngo hari inyungu ubona amadini afitiye abantu urambwira ngo nta bishobora guterwa na context twarimo yego ari aho hata nyine niba ntabwo nta ruhare nta n'ikintu amariye abantu twayakuraho iyo ntiyabaho tutayibishaka yego twayakuraho urumva rero ntabwo nibuka context byarimo bishobora kuba byari bitewe n'icyo twavugaga ariko muri iyi context hano yego bararufite bararufite kuko kujua n'amarangamutima y'abantu uzareba uzitegereze iyo padiri avuze cyangwa pasiteri avuze ngo kuwa kane hari amateraniro yego azatangira isaha iyi n'iyi asoza iyi n'iyi biba birangiye kuwa kane abantu baraza ariko leta ibyo ntibyakunda nta leta irahamagara abantu kujya ku neza ngo baze oya haba hari abantu bajya baca mu mudugudu bavuga n'uturadiyo n'iki bakabibutsa inshuro nta nubwo ahazunguruka rimwe ahanyura kabiri gatatu kane gatanu ariko pasiteri cyangwa padiri we abitangaza mu matangazo mu mwanya w'amatangazo gusa uri kunyumva amadini rero bitewe n'iryo ari ryo n'abariyobora bafite ukuntu bakontorora ku rwego rwo hejuru amarangamutima y'abayoboke bayo reba muri biriya bihugu by'abarabu ntimugeze nebe gutya izuba riri ririmo kuza izuba riri nkaho gutyo dufashe nk'urugero mu bihugu by'abarabu bakomvenka umuntu ko igihe cyose ari kurwana intambara bo bita intambara ntagatifu azajya mu ijuru ibindi byose akabishyira hasi cyane igifaru kikaturuka hariya kiza kibarasa bo bagakoresha amabuye kuriya ni ukwemera rero ntabwo ari leta yabibumvisha biriya kuko leta ihangana no kubibavanamo bo ahubwo uko ihangana no kubibavanamo bikarushaho kwiyongera ni ukuvuga ngo umuntu uzibeshya yuko abanyamadini badakenewe muri leta iyo ari yo yose azaba yibeshya naho uzibeshya se ko ibyo batekereza bigomba kuyobora oya nanone nawe azaba yibeshye kurenza ikigomba kuyobora umuntu niwe ubwe mbere na mbere ni umuntu ubwe ugomba kwiyobora kandi kubera ko ari we ugomba kwiyobora akitonda cyane kuko umuntu ayoborwa n'umutima we mu yandi magambo ibitekerezo bye niwo mutima wuriye nuko bibiliya iravuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana ngewe burya ikintu ngiye gukora nta muntu uri kukimbwiriza mbanza kumva yuko ari umutima nama wanjye mbere yo gutangira gukora rero mbanza kwibaza ese ubu none waba unshutse kandi inshuro nyinshi umutima uba wanshutse ndebera muri rezima uri kunyumva rero niba umuntu ari ugomba kwiyobora agomba kumenya ngo niba umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana unshuka kangahe nkumvira kangahe kandi wanshutse ni iki nakora kugira ngo utanshuke mu kubanza kwanariza nyine ibintu byose n'igihe waba ukubwiza ukuri ukabanza ukabifata ko ari ubunyoma nuko ukareba uti kwa hano nkurikije ibi ngibi ndi kubona ndabona utanshutse nuko ukagenda ubana nawo gutyo nyuma y'igihe runaka ugira egisperiyanse ukamenya igihe umutima wagushutse n'igihe utagushutse cyangwa wagushuka ugahita ubyumva ako kanya cyane bigusaba rero kugira indi mbaraga ikuyobora imbaraga y'umwuka wera cyane serwe cyawe gita urukundo rwita iki rwita urukundo hari ibimenyetso cyangwa se ibikorwa ibimenyetso bishobora kuranga umuntu kugiriye urukundo wowe ku cyawe giti cyangwa ugukunda cyangwa wowe ukunda umuntu ukunda ibimenyetso bimwereka abari ibihe ku cyawe giti hari nko kumwitaho
no kumufasha sibyo kumufasha aho atifashije nyine biro niyo mpamvu byitwa ubufasha ya kumwitaho no kumufasha igihe ari mu bibazo cyerekana ko urukundo ariko hari igihe nta n'urwo ubufite kandi ukabifasha kuko ari obligation morale yego ntabwo nzi icyo ugendereye kugeza ubu niyo mpamvu iyo ntazi icyo ugendereye n'ibisubizo ubona biba biririmite yego buriya ni abantu bashobora kwigarurira ibitekerezo byanjye bitewe nibyo babaza nicyo bagendereye ikigendereye rero ntakizi urihombera urihombera ubundi ubukwiriye kubaza ibibazo umuntu aba open akakubwira wenda nk'ikibazo akakikubwiraho ibintu byamara nk'iminota itanu harigihe nange ibintu uziga nuko nguko nabyo uzabyiga harigihe nange guhutiraho nuko rero nari nkubwiririgiriye inama hari igihe wanga guhutira mu gatinyatinya kuko utinyatinya bitewe n'umuntu ukuri imbere akaguha ibisubizo utifuzaga yego haba hahiye nde njyewe hanyuma ingaruka zikagera wakurikiye barakurikiye yego mama nari nkubajije niyo bwashize sabe yakoze ikiganiro iteza impagarara mu bantu pe abantu bari kivugaho mu buryo butandukanye aravuga ati ese sabe urukundo agira ntuzahagarara bitewe n'abantu rezilite nyine ziva mu byo yakoze abantu baba bashaka gukritika abantu bagakritika bica ibikorwa akora cyangwa akazi ke bo mu busanzwe ntabwo ibyo sabe akora bikoreshwa n'urukundo abikoreshwa n'umuhamagara si umuhamagara utari n'urukundo urashoboka urashoboka cyane rwose ntese kazungu buriya nta rukundo yari afite mu bikorwa yakoraga sabe ntabwo biriya bikora kubw'urukundo afite abikora kubw'umuhamagaro tandukanya umuhamagaro n'urukundo nanzi ko aho umuhamagaro uri kugira ngo bigende neza ushyiramo urukundo ubwo ushyizemo amarangamutima icyo wise urukundo ushyizemo amarangamutima kandi ushyizemo amarangamutima byapfa nta musaruro byatanga sabe nk'uko nigeze kubimwibwirira ubwe hari n'abandi nabibwiye namubwiye yuko ari intumwa y'imana muri iki gihe ku mihanda buriya ni intumwa y'imana kuba intumwa y'imana ntabwo ari bya bindi abantu baza bakaba ngo ri ngo sinzi ukuntu bavuga za zopaya n'ibindi ntazi ba bandi nabonye bahagarara ku ruhimbi kabisa ngo ndaguciye wese kuruhimbi mu rusengero abantu bose bateranye korarira aho ngo wowe muyobozi wacu mukuru ngo ndaguciye nona ubundi twari tubimenyereye ku mihanda bakandika ibaruwa bakayishyira hano ku mihanda ariko noneho umuntu yahagaze kandi noneho n'uwaca yicaye aho ngaho di akuzi ko abakozi b'imana niba ari uko nyine batajyana umuntu mu nkiko nyine bavuga ngo ni umukozi w'imana andi pasiteri buriya mu rukiko ntibabihana biriya ntibigize icyaha ntabwo bigize icyaha ntabwo bigize icyaha urukiko ruhana umugambi yego ibintu biriya ku karubanda gutya kandi ubibona ko hari ibintu biri kumukoresha nyine ese buriya akubajije ngo ni iki cya buriya uzi ko ashobora no kurangiza akakubaza ibyo yavuze ntabwo ari we hari burimo gukora ni dayimoni ni wowe ubivuze ibyo ntabwo nzi igikora hariya kuko nzi hashobora gukora batatu we ubwe yakora imbaraga z'umwuka wera zamukoresha n'iz'abadayimoni zivuze zamukoresha rero wimbwira guhitamo dayimoni kandi ntari impari nari impari urumva gusa umwuka w'imana hari igihe akoresha abantu bagahitamo kwikorera amakosa kandi bari gukoreshwa nande n'umwuka w'imana bo bagahitamo kwikorera amakosa ntabwo ari kuri uyu mwuka w'imana rero akora niyo yaba ariwe uri gukoreramo iyo ushyizemo imbaraga zawe ugomba kwirengera ingaruka zawe ibuka mugabo w'i Nineve
Yone. Ntiyakoreshwaga se n'umwuka w'Imana cyane agakora ibyo yishakiye nawe muri ubwo buryo. So nuriya niba ari tugiye kuri side yuko ari Imana yamutumye, yagombaga gushyira message kuva kera kose. Ntabwo message ya Pastor Isaiah igenewe rubanda rwose bari bateraniye aho. Yego. Kandi nk'umuyobozi koko umuyobozi umwandagaze n'imbere y'abadiyakoni uze ninde uzongera kumwumvira ko bene bari abantu aribo bemerwa mu itorero ngo nibo bayobora kuko ngo bazi kureba ngo bafite amaso areba buriya aba intama ntabwo zumvira bari abapasiteri bandi basanzwe zumvira abahanuzi noneho rero diyakoni nibamubwira kukoropa hariya azavuga ati wowe ko waciwe uracyama amabwiriza nkanjye. Urumva ikibazo ubuteje mu itorero kandi wari uzi ko uri gukorera Imana nuko ugakorera Satani mu buryo utazi. Actually impano z'Imana urumva urwa ruhande nakubwiye ko Satani nawe afite ize. Yeah. We Satani nta mpano afite akoresha iz'Imana yaguha. Akoresha izihe? Iz'Imana yaguhaye. Ko we nta bushobozi afite bwo kuguha Imana. Ariko arabizi ko iriya mpano wowe uyifite. Nuko araza akaba ari yakoresha rero. Ugakora ibyo uzi yuko urimo gukorera uwayiguhaye kandi ugakorera Satani. Ngo kuko Sawuli mbere yuko yitwa Pawulo yakoreraga Satani ariko n'umurava mwinshi abizi neza ko akorera Imana. Kugeza ubwo Yesu yamusanze ati undenganyiriza iki Sawuli Sawuli njewe njewe nakurenganya ni wowe ndakuzi biriya wakoraga byose ntabivuze ko ndi ku murimo w'Imana kandi bariye urwanya nibo bari ku murimo wanjye ngo kuko yahindukiye ubudasubira inyuma niyo mpamvu tumuvugana n'uyu munsi. Satani yihanga mu bantu bafite impano z'Imana akazikoresha mu nyungu ze. Biriya nibyo byabaye hariya rero nibyo biri kuba no ku wundi ngo uri kuvuga ngo agiye gutoroka igihugu ngo asange ngo witwa Nsanzurwimo. Ibyo bisobanura iki? Biriya muhanuzi twa Theogene. Yego. Nabyo biriya ntibigize icyaha buriya. Bigize ibyaha biriya. Bigize icyaha. Buriya nega nuko leta yifitiye n'ikibazo ubwayo cyo kumenya aho ishyira abanyabyaha ko hamaze ngo kuba 140% ry'ubucucike muri gereza. Hari igihe bavuga bati bino nta kintu bitwaye cyane cyatuma dufunga umuntu kandi nta naho kumufungira hahari. Sifata karikiratirise yawe mpere. Yego. Muri gereza hafunze abantu byibura niba ari bake bagera ku 100,000. Cyanze bikunze gereza zose zo mu Rwanda 100,000 nabyanditse. Urya make bavuga yuko muri gereza bagabura igikombe cy'igikoma n'igikombe cy'ibishyimbo n'ikibigori. Yego. Reka buri kintu cyose tukibarira igihumbi kuko nako mihanda utanze igihumbi ntiwabibona. Yego. Maze kubera ari leta rero yivanaho imisoro ikatubara igihumbi. Yego. Si bitatu ku muntu kuba n'ibihumbi 100 ku munsi barya 300,000 ngaho kuba n'iminsi 365 kuba katiye umwaka. Dukubi iminsi 365 ayo nta nubwo kuyabara biri bundi turabona leta yemera gutanga ayo ntigiraho ishora imari ntigira ibiki byose. Urumva itanga aya mafaranga ibikunze kugira ngo iyabone rero biba byagoranye cyane. Nuko rero mu bibi bibiri bahitamo ikibi cyoroheje igahitamo gufunga kuko nibyo bishoboye nibyo byoroheje kurusha wa muntu bafunze kuba bamurekera. Barabanza bakakugoragoza bihagije rwose. Biriya nubwo ari bibi ariko ntabwo ari bibi cyane ko twamutangaho 3,000 bya buri munsi. Bakakomeza baka
shira kuri uwo munzani kuri uwo munzani akaba nigiye baguhamagara kugira inama kugira biriya bintu wakoze nubikomeze uruko bizagenda muzi ingero nyinshi cyane uriya muhanuzi ati wowe rwose zayi Imana iraguciye nyuma y'amezi atatu atatu yarashize zataravaho none atanye n'ubundi buhanuzi ngo agiye gupfa ati kandi umuvumo uzakurikira n'abana bati muganga ke ngo harimo Belgique tabora se ntumwe yasaye kibi buriya we nanone ibyo ni imvugo yawe sibyo ariko kandi ntabwo biriya bikwiriye rwose pe ubundi umuhanuzi kuki watihanure ntabwo abona ko harimo ibanga Imana yaduhisha nta muhanuzi n'umwe ndabona wihanure siba no kubereka ni ikimenyetso cyo kukubwira ngo genda witonze mu byo uhanurira abandi genda witonze genda witonze bakwiriye kwigira ku bahanuzi ba kera sibyo abahanuzi ba kera bahanuraga bate uzi message y'Imana igira ibice reka tubigire bitatu hari uko itangira y'introduce hari na develop muko bayi develop hari nuko isoza isoza ivuga uko ibintu bizagenda ariko hagataho hari impamvu zose zikurikirana uko ibintu byagenze nuko biri kugenda ewe mu musozo hari n'icyo umuntu yakora ibyo bintu bihagarara rero message itarimo ibyo byose wigeze wumva icyo Isaiah yakora se kugira ngo atagatsa cyangwa ahagarike ni iyo mivumo ku bana be hari ibirimo se message rero ntabwo ari y'Imana yatari y'Imana bari iki rwe yatari y'Imana bari yake ibari yabandi bose basigaye hashobora kuba iri yawe bwite ishobora kuba iri ya Satani ishobora no kuba iri y'undi muntu wo gutuma ushobora kwituma ushobora gutumwa n'abandi bantu ushobora gutumwa na Sekibi ushobora gutumwa n'Imana yego none tukoze analize y'uko Imana ituma abantu duhereye ku bandi yatumye yego dusanga hari ibiburamo muri message so uba umuhanuzi ubu ngubu wajya ubigenda ute kwajya ubona n'ibyago ntabwo njye nkeneye guhanura kuko njyewe nkoresha ubwenge Imana yampaye nibwo nkoresha nase Imana iguha iyo mpano ukayisanga ntabwo Imana itanga impano iciriritse ku yo yaguhaye nujya gusoma muri Bibiliya urasanga ko impano y'ubwenge iruta kure iy'ubuhanuzi ni gute Imana yampa ibiciriritse kandi yarampaye ibikomeye ntabwo byo rero ntabwo bishoboka wimbwira ibitashoboka ntabwo Imana kandi yambura umuntu ibyo yamuhaye yego nibwo wowe watana inzira ukayoba ntikwambura impano yaguhaye yego irayikurekera ntako bishobora gusinzira bitewe n'ibyo bibereyemo ako kanya shakisha uwo yasinziriye umumbwira ntawe uri bubone ntawe uri kuza hafi nta n'uwo yagenda ukore risaci tugaruka mu kiganiro uti namubonye nguwo ntibibera Imana Imana iraguha ntimugura ibyo iguhaye ntabwo yisubira ngo ndabikwambure oya urabipfana kandi nawe ntiwabihundi nawe ntiwabihundi kuko nta utanga kado niho buriya byaturutse kado ni kado nta utanga impano harimo abazigurisha da ntabwo biriya ari impano bagurishije none se ko bidakora ku bantu bose rwe umparuke tugasanganira umwirano ndugurishije ari ibi impano turi kuvuga ntabwo biri kugera aho ngaho ho mu nkweto impano ni ikintu bantu ubuzima bwose ni ikintu bantu ubuzima bwose none inkweto simara ameza angahe cyangwa imyaka ingahe ibyo bavuze Imana itagwa niyo mpamvu nyine Imana itanga impano kugeza nyirayo avuye mu mubi cyane abakizi niyo mpamvu uzabona indaya zihanura bahoze bari mu rusengero baragwa babivamo ari mu kabari tayari mu kabyiniro arataye ngo ringwa ngumva uko Imana ivuze sha iramukoresha kuko still uracyari igikoresho cyayo nta n'impaka wacyo hani mpaka wajya kukuri igikoresho ntabwo ikibumbano cyabwira umubumbyi ngo
ariko ngo uyu munsi nta kintu turi buvugane oya uri executive buriki ubona byabaza byo muri ADP bizakemuka cyaba giteza cyakemuka gute nawe wagira inama iza yo kusezera yego namugira inama yo gusezera uriya hari igihe umuntu abona kamaruka akabo kwigihe katagihari bakabanza bakareba yuko ikibazo atarizaye kuko ikibazo kigeze kuba Sibomana Yohana none twasanze atariwe none se ubonewe nyuma ya Sibomana nta wundi waciyemo baragiye bacamo mbere ya Sibomana nta uwo nguwo mwavuze wa Belgique buri gihe ntibavuze ko ari ibibazo ariko nta nubwo barakumva message from wasanze urwimo kugeza kuriza yi ntabwo bari kubona ko ikibazo atari umuntu bitwara ubwenge bungana iki ngo bibone se n'imitsiwa atari umuntu kandi itorero rigizwe n'abantu cyava kivaye itorero n'abantu rero rwose uriyobora itorero nibo bariya bose bari guteza ibibazo bariya bose uri kubona basinyari ya masinyatire aba bose bari guhanura ngo ndaguciye nibo kibazo n'ese ngo cyakemuka gite cyakemuka bihana kubera iki batihana nuko n'iryo juru babona barigezemo ubundi turihanira iki ko turi mu ijuru aho bari already bumva ariho mu ijuru bakumva iyo myuka ibakoresha bihagije umuntu umwuka umugezemo ndi gukoresha umwuka avec untoya iyo mugezemo ukamutigisa agatitira ahita yumva afite ububasha bwose kuvuga ya myuka mibikoresha abantu yego ni satani ubundi ukoresha imyuka mibi hanyuma akayikonfonda n'umwuka ugukoresha kandi bya wamaze kuba confused ntabwo umenye icyo ukora n'icyo utagomba gukora hanyuma rero iyo satani kuko satani akorera ahantu hari abantu b'imana nubwo haba hari umwe buriya muri iriya teraniro wabonye hariya nubwo haba harimo umuntu umwe w'imana satani yagombaga kujya kumurira kugira ngo uwo nguwo amuyobye kuko abasigaye bose arabe satani ntuzamusanga mu kabyiniro akoramo iki kereka nanone hayobeyemo umuntu we utari uwe abariyo bose nabi arajya gukora yiki kereka hayobeyemo Yona urumva nibwo azajyayo akarwana intambara mbese kuri kutubuza kujya mu kabyiniro rwema tuzatwumva ko harimo satani nicyo ndi kukubwira ntawuriyo abariyo nabe y'abantu be nihayobera utaruwe azajyayo kuko nawe azaba ashaka yiyongere muri uwo mubare w'abahari niko byagenze kuri Yona rero kugira ngo mbe uwanyu neza ni mu ndohe mu nyanja yego ifi nayo satani ati tumumira ntawe nshaka kongera kubona uriya mugabo imusozi kuko ndabizi neza ko uyu mugabo nakandagira inini we abariyo bose bazihana cyane nabampiye rero wafiwe uramenye mira imana nayo ati uramira bica nibigera mu nda bikaryo ndabandeye ifi rero ita ntabwo ngiye kunigwa n'ifunguro ry'umunsi si ngiye kunigwa n'ifunguro ry'umunsi umwe namara wenda n'iminsi itatu ntarya ariko nkarya kagabuye iragenda iruka ku nyanja wayonye cyane nuko bikora nasize ibyo niye guri ikibazo kizakemuka mwabantu ntabwo kizakemuka nakubwiye ko abantu bazahabwa isomo by'uko Izayi nta kibazo yari abatwaye baratangiye ngo batizayi yazanye ngo mungari kizira ngo kinja heri cyagiye ubwidarapo ngo ryikaraga rirabiti by'abatinganyi ariko mbere y'uko abatinganyi tunabumva badakeneye abatinganyi bose bari i Kigali naho bakorera amabi yabo mu ngo zabo harimo ririya darapo ikibazo ntabwo ari idarapo urabibonye kandi aberekana ko idarapo ari cyo kibazo ni ba banyamyuka nari maze kukubwira
yamyukanwe asa ari kwaza tukigira amade pe gukora iki ya dusengerayo usantumire nzaza kamanza kukubatiza mu mazi menshi mu mazi menshi se nabatiza kwa kangaye narabatijwe narabatijwe kandi mu mazi menshi nyine twagusaba ibyangombwa gusa byaho batijwe ngewe cyangwa icyabiranze agafoto kabagahanyije kurikira wundi yego ngewe ndi umuntu wizerwa sirpahora yego ucidikanyijeho kuma n'ibyaha Tunajima ngema nibyo twatibereyeho twatangiye tuvuga ati igipimo cy'urukundo uriya mudamu warwaje kanimba abantu bati ni umugore w'inshoreke ati yamwambuye mukuru we havugwa byinshi ngira ngo nabo baye inkomyi cyane Scovia niwe wazanye iriya nkuru ariko nyuma abantu baza kuvuga bati nkuko byavuzwe n'uriya mugore cyangwa umugabo cyangwa famiye yikaba itifuza ko kanimba ajya kuri kamera turashobora kuba barahaye Scovia amakuru apfuye Scovia nawe akatangaza uko yayabonye hari ikibazo wabibonye wowe kuvuga kuriya ndajya ku mpande zombi uruvuga iby'ukuri n'ibitari ukuri niba umugore warwaje kanimba hari inyungu zijyanye na sexualite zarimo biramaze icyo ndeba ni umusaruro uvuyemo yego kubera yuko abari bafite izindi nyungu zitari ibyo ntibigeze bakora inshingano zabo yego ndongera gutanga imisaje ko na mbere narayitanze inshingano zo kurwaza Dr. Kanimba zari zifitwe n'umuryango we harimo abana be bwite kuko ni bakuru harimo na nyina ubabyara nubwo batandukanye yakubwaza umuntu mwatandukanye kubera ko mwabanyemo ntabwo mwabanye gusa mwanabanyemo ubu ufite relation nini cyane kurusha abandi bose basigaye ndetse nabo muvukana rero bataba ntibabikora abo mu muryango ntibabikora amaraso ye bwite ntibabikora abo bavukana ubwe na kanimba ntibabikora inshuti zindi ntizabikora harya ubwo iyo ndaya murayinenga iki iyo mwitiriye ndaya da tureke kumwita indaya kandi turi gushaka ngo dusesengure ibintu twashinze n'umusumari ahantu yego ntabyo gukeka navuze ngo ndasobanura igihe byaba ari byo n'igihe byaba bitari byo ubwo rero turi ku gihe ari byo yego iyi ndaya yafashe icyemezo cyo gukora ibyananiwe n'umuryango cyo gukora ibyananiwe n'abantu bose harimo n'umuryango murayinenga iki ko yabarushije ubutwari nk'uko byahoze kuva kera na kare nk'uko byahoze kuva kera na kare indaya zagiye zigira ubutwari kenshi niyo mpamvu mu gisekuruza cya Yesu uwo twese twiruka inyuma harimo indaya yitwa Rahabu Rahabu yagize neza ahisha intasi z'Abisirayeli zisumbirijwe zigomba kwicwa Rahabu rero n'uburaya bwe ntibyamubujije gukora inshingano zijyanye n'umurimo w'Imana wo kurinda abantu batarahe batari nabo mu muryango b'abanyamahanga ku wabivuga mu buryo busanzwe intasi zari zivuye mu Bisirayeli zije gutata igihugu cy'Ikanani icyo gihe bwo bazaga kumufata banamubaza abo bantu bararanye aho bari yavuze ko bagiye kare ko banagenzwaga n'ibijyanye n'umwuga akora kandi ko onekite byarangiye zaferi zarangiye noneho ndetse n'ikimenyetso yari afite yabashoboje nuko mu bari baje kumufata hari abasanzwe baza gusaba iyo serivisi aho ngaho akabaza rero itandukaniro iri hagati y'abaje kumufata n'abandi baharaye baje nk'uko namwe muzi kumbi abantu bo bari hejuru y'inzu uburaya bwatangiye kera habu yari yakuyeho neza neza muri bibiliya harimo benshi cyane hari n'undi umwami yamusanze ku nzira
amusanze ku nzira yabakaga ibimenyetso nuko arakibika arakigumana kuko yari abizi ko ari mu muteri ndabira n'aba rwose arangije kujya gusaba indezo se si yagombye kujyana cya kimenyetso cyo cy'umwanya singiye ni impeta ye uyu muringa si umwami se ntabizi harundi ntabwo wibuka cyaje ati ndabyibutse rwose ja mu bandi ariko abantu baje ari ndi mu nyubushire ndimba uri ya afite uri ya yitwa ngo sabizeze kumva habaye umwami kubyara biranga ariko ngahakaba haranu yigeze kunyura nuko biza kurangira ka kana kagize kumva ntumva indirimbo za kera gusa hanyuma rero no kugiye cya Yesu hari umudugudu na Yesu ataravuka hari hari umudugudu witwa Magdala kubera Maria Magdalena kubw'uburaya bwe uwo mudugudu ni witiriwe iryo zina hari abubaka izina rwose muri uwo mwuga ariko mu bakijijwe bose tuzabona igihe nikigera arimo Maria Magdalena yego kubw'ibyaha bye yababari umunsi bazaga kumugerageresha imbere ya Yesu ngo akore icyaha babone uko bamwica baramuzanye ngo tukuzaniye umugore wafashwe asambana ibintu maze iminsi wigisha kuri iyi mihanda yawe harimo yuko bitandukanye n'amategeko ya Mose dore yuko avuga ngo tumwicisha amabuye urabivugaho iki nuko Yesu amaze kubareba ibyo batekereza mu mitima yabo ariyunamira ati utarabikoze namutera ibuye muri make banditse ngo utarakora icyaha namutera ibuye kuko ibyaha byose ntabwo byicishwa amabuye baza ati utarakora nk'ibyo nyine byo yakoze uyu nguyu namutera ibuye ahita yiyunamira rero yiyandikira inyuguti ze mu gihe ari kwandika inyuguti ngo nuko abantu bati ntabwo aratubindikiranyije ariko nanone ntabwo twavira amaho tutamenye ibintu arimo yandika hari hasi buri wese yaza agasanga bageze ku izina rye bandika n'umubare wabo yaryamanye nabo amategeko ya Mose rero avuga ko wicishwa amabuye harya ubu kuki utishwe nuko se ushiro byaba bibaye byaba nta butabera burimo hishwe uyu gusa kandi wowe warabikoze none hari mu bamuregaga hari nabo babikora ya hagera agasanga ati none se wa munsi muri kumwe n'uyu ushaka ko bicisha amabuye wapfukamye iruhande rwe nawe bakakwicisha amabuye ngo bahereye ku musaza bose bagenda urusorongo kugeza ku mwana mutoya nuko Yesu arandika yiyumvamo ko abaje kureba ibyaha byabo barangiye yubuye amaso asanga nyamugore wari urimo kugenda yipfunyapfunya ahantu hose ati wenda ibuye rya mbere ryabanza aha akipfuka imyenda biranga ahantu hose arapfuka ati ni hahandi nibantera amabuye n'ubundi n'ahandi gufata birahagera asanga imbere ye hari umuntu wahahamutse aramaze ati mugore abakuregaga bari arahindukira abona nta n'umwe hari ntabahari databuja nuko rero kuko bibananiye kuguciraho iteka nanjye sinjye nabikora igendera amahoro ariko ntusongere nuko umugore rero ko kwibuka ibyo byaha byose ababariwe aragenda mu buraya bwe amafaranga menshi ashoboka ayaguramo amavuta ahenze kurusha ayandi amusanga mu nzu yo kwa Simoni ararira cyane amarira yo ku yuko adakwiriye mbega ntabwo yari akwiriye kubabarirwa muri we yakwiriwe kwicishwa amabuye nibyo byari bikwiriye rwose koko ntabwo yumva ukuntu umuntu nk'uwo ibyo by'uko ari Yesu nta n'ibyo yari azi ntabwo yumva ukuntu umuntu nk'uwo amukiza mu maboko y'ababisha araza ararira amaze kurira ku birenge bye abihanaguza umusatsi umusatsi ni ikintu cy'agaciro muri ziriya region abihanaguza umusatsi we nuko babigiriramo babirakariramo kandi
ariko Yesu uyu nguyu utamenya n'ahantu ari nabo bari kumenya nabo buriya ntabwo zikuri yari ndaya ruharwa ati nabimenye ibyo muri kuvuga ibyo byose uwababariwe byinshi niwe ukunda cyane ari mukubera ibyo yababariwe cyane rero abantu benshi ntabwo bazi ibyo twababariwe niyo mpamvu usanga baducira imanza kuri iyi mihanda niyo mpamvu bari gucira imanza uyu mugore warwaje kanimba yaramaze inshuro yaba yarabukoze ubwo buraya bwose yaramaze barerekeza he nibakora ubukwe Kanimba nuri amugore se? Yego. Bakoze ubukwe? Nese Kanimba si umudivorce. Ikintu cyabuhagarika ni kimwe nzi. Nuko uyu mugore yaba afite isezerano hanyu. Kandi ngura mugore yahoze ari umugore wa mukuru wa Kanimba. Ko yahoze se nyine. None se mukuru wa Kanimba ari he? Banza umbwire ahantu. Numara kumubona turareba niba bagifitanye isezerano riri valide. Niba rihari riri valide sinibwira agaciro kanini riri bugire katari divorce. Hanyuma uyu mugore akaza gukomera cyane hamwe na Kanimba dore ko agiye no gusubira mu kazi. Biragenda bite suko. Ariko subona kuri Scovia. Ntaryo. Ntaryo. Yarasesenguye bisanzwe. Kandi nta mu gusesengura ntabwo ari ngombwa ngo ibyo wasesenguye bibe byo nta kosa afite ntari hari gusa ntibiri ntibari bure ku mu mwaza ntabura ku mwaza nubwo nta kosa ari hari ntari bubure ku mwazwa wasanga ari nacyo warugamije nawe yego ariko ntibintu rukeho Oya naga icyo ngira ingabije. Nari nkubajije bisanzwe nako nengeje ku mwazi. Eh ntibintu rukeho ariko biraba. Eh. Ibona ino mijugujo gikurikira sabe itazamuca intege buriya. Oya. Kuko ntabwo ari mu murimo we. Uwo utangije ni nawe ubushyigikirane nawe uzaburangiza. Ntabwo bizakora. Hariya mwenga mu murimo w'Imana. Ntabikorana urukundo ari mu mpamagaro. Yego. Amagaro tari mu rukundo nawo rero umenya wabantu mubi ni mwiza cyane kuko nta ruharugira mu byukora ubikoreshwa n'umuhamagara saa 11 ziragera abatari mu muhamagaro mu kazi bakora bahita boya hasigaye iminota 30 batangira kureba ku isaha zagera bose bahaguka umwumwe bagenda busoro kandi barabizi ko ku meza basigaho ibintu by'ibirarane byinshi hari harimo n'ibyihutira ntibagenda urusorongo se uwo muhamagara arahaguma ntiyishyuze na air supplementaire icyo bita overtime mu cyongereza ntabwo bakishyuza ahubwo barakora n'ibyo byari bisigaye buriya wasanga Dr. Kanimba hari ka overtime kamwe cyangwa twinshi yakoze akaba ari nayo nyitura nabonye ntibinyure rero kubo yagiriye ineza bigaca ku isimbi n'abandi baganga bose kugeza uyu munsi tumufite bantu bageze bati ni igisaba kubona dogiteri yaka inkunga none se kwayo yari afite yari yashize nta kintu yari asigaranye yarasigaranye inzu kandi iyo nzu ibamo abana dogiteri yarota igihugu ubundi igihugu nticyo cyakira inkunga cyakigabwa ubufasha ko wibaza se ukisubiza ubwo ndamenya ndi gukora iki ikibazo wari wambajije ubwo urakirangije urabishoje nabishoje leta dore nturebe uyu muhanda uri hepfo yego ejo bundi honorable Evoduwizeye Imana yateje induru ati ubundi uyu muhanda bite bahora bacukura buri munsi twawuboneye ubuntu witonde ni inkunga ariko ntitwakwakira ibintu bitameze neza ngo nuko ari inkunga nibabikore neza nibabirangiza yego bazongere baduhamagare tujye kubyakira nidusanga binakoze nabi nanone ntabyo tuzemera uri kubyumva na leta rero ikenera inkunga rwose nkanswe Dr. Kanimba buri muntu wese yakenera inkunga ahubwo koko urayikeneye yego ariko nanjye muri no minsi nkeneye inkunga ukeneye inkunga y'amasengesho se oya y'amafaranga
kugira ngo ukore iki tuzakikubwira ntabwo bishyize ku mihanda ntabwo bishyize ku mihanda nta kibazo so na leta wumvise ko ukenera iki inkunga yego reka tubiveho ibyo ni ibyabyo reka dushimira dukurikiye reka dushimiye Sabe ku bwo bufasha atanga ngo yihangane ibigeragezo se byabura mu kazi ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka kandi igiti kirimo amapera nicyo giterwa abana bapfa kuba bavuye ku ishuri kandi bashonje bigeze babona se bajya gutera igiti cy'imihati amabuye bajya mu cy'amapera bajya mu cy'imyembe n'indimu yego hanyuma Rwema Yongwe araburanije hundi kuri 23 z'uko kwezi ari imagerageza nejo huko nejo 23 oya 28 e warubyishye narimbyishye azaburana kuri 28 z'uko kwezi hari icyo biteze ku rubanda rwa Yongwe ntacyo Yongwe baramutabye icyo yagakoze yibereye hariya nakorera Imana izamuvanamo mu mizi izamuvanamo mu mizi kuko abamushyirishijemo bari kurushaho kwiyandarika abamushyirishijemo ngo ni nk'abandi uvuze abamushyirishijemo bari kurushaho kwiyandarika reka ne kubatunga agatoki mbe mbabikiye ibanga kuko uko barushaho kugaragara niko kurengana kwe kuzagaragara kuko mu byaha ashinjwa harimo amaturo yego sibyo niko bavuze kwihesha ikintu cy'undi ariyo maturo nyine akoresheje uburiganya umucamanza mu mizi y'urubanza niwe uzareba koko ko aya maturo yayabonye mu buryo bw'uburiganya sibyo cyangwa se ko nabandi baturisha ari kuri yabayabonamo namara kubyemeza akabihamywa n'urukiko yego nibwo uzambwira noneho tubisesengura naho ubundi still nabakora umurimo hariye utinye kuvuga bamutabye harimo nzizera numvise avugwamo cyangwa navuze ati nanjye wabona mfungishije da icyo nzi nuko ubushinjacyaha kugeza nibwo bumurega haramutse umuntu atanze ikirego cy'indishyi aho nahita amuvuga ariko ubu nta n'ubushinjacyaha buhari kandi mu bushinjacyaha nanjye ndimo ntawe urimo ubwo se nikuremo nishyire ku ruhande nkande oya ubushinjacyaha buhagarariye inyungu za rubanda uri rubanda yego none si ubwo kandi nawe ubwo wafungishije Yongwe rero oya ntabwo namufungiye nuko rero niba utaramufungishije bwira ubushinjacyaha buretire ikirego nibikunda ndamenya yuko utamufungishije kuko nibwo burega my friend kandi buramurega kwihesha ikintu cy'undi ariyo maturo hakoreshejwe uburiganya Yongwe ubwo yaka amaturo nk'abandi twese ariko we ntabwo abikora mu buryo busanzwe wakoresha uburiganya ni ku mucamanza bisuzume mu mizi y'urubanza nasanga twaramubeshyeye azamurekura nasanga avugisha ukuri azatahagaruke nanone abe umwe muri twe iyo uvuze ngo namwe mwaciye amaturo wowe ko nta rusengero ugira uyashyirahe ndayarya ndayarya ubuse nirwa imbere yawe ndi guhamba imbwa ibi bintu mbwira abantu ibi bitekerezo mbwira abantu barabikurikirana bakabyishimira hanyuma bagatura utumye ahubwo nibuka ko gutura ari nona ayidigiri mini digi ngo gutura ni nona ngo nicyo bivuga ariko ntabwo mbizi ko aricyo bivuga gusa nuko ubu nona nkeneye amaturo kuri 0 7 8 5 5 5 3 9 bashyiraho amaturo ariko niba ari ibyo nanjye rero ndumva nkwitura uzisabira nawe uzisabira nawe ujye uhindukira ukore ikiganiro uti rero bakunzi ba Baraka none se ntujya ubona ko n'abandi babishyiraho henshi babishyiraho ngo niba ukeneye gutera inkunga y'ibiganiro tubagezaho buri munsi ngo dore nimero wakoherezaho ngo mobile money ngo konte kuri banki ntabwo ujya ubibona ku macano menshi atandukanye nkajye mbibona
none buriya nicyo bahagamije asaririmo yego je si ngombwa kubyandika baje banyihera baje baguha rwose kugira ngo uhore ubone ibyuma nze gusesengura kandi bakunda benshi bakunda ubusesenguzi bwanyu batabikunda naba naracitse ku mihanda ntagira niko bimeze reka twiganire ku musozo rero mu kino kiganiro ngira ngo ni ugusubika kuko sakagaruka se iki ni ikigihe turagisoje iyo usoje umusozo sha biba birangiye uzareba ibintu byose biriho umusozo nta kindi kiyongera nyamugo byaba bibaye mwa kino kiganiro gusa oya ubwo wenda turasubika gusoza dore nkariya hari uriya ni umusozo nta kindi cyaje okay nta kibazo reka ngushimire kimwe n'abadukurikiye Imana ibahe umugisha nawe iguhe umugisha ariko ubutanye n'ibyo unyereye imbuto z'urukundo mu gihe ubona ntari kuboneka uvuga ati ese byagenze bite ibintu nk'ibyo ntuzatume nkoresha igipimo cy'urukundo tuzabireba sinakubwiye ko atagomba nta force nta kubiforusa nta kubyihinga ni ibintu byikora igipimo cy'urukundo sha ni nziza cyane ariko ndayikunda nanjye ni kuriya Rugamba Sipiriyani ni wo mu gihe cyanjye ariko ari mukuru anduta ndi mwibyiruka rye ibyiruka ryanjye ryabayeho mu gihe yahangaga biriya byose niyo mpamvu rero mukunda ngiye nkunda Sipiriyani Rodrigue Rodrigue buriya hari ikintu abantu batamuziho Rodrigue yakundaga abana urabona kuri uyu muhanda wa Kicukiro uva Rwanda X ugana ugana Sonatibe hari ahantu hepfo y'umuhanda hari ikintu kimeze nk'urusengero muri iyi minsi hino yo kwa John hitwaga Centre Multimedia abakera barahazi niho yatujyanaga abana twese akatujyana kureba filimu niho hantu hahendaga kurusha ahandi muri Kigali hakazakurikiraho bita kwa Mayaka Nyamirambo akaturihira twese tukajyamo tukareba filimu tukahavana ibyishimo byinshi tukamukunda cyane rero rwa rukundo rushavugaga yararufite yararufite indirimbo ya abantu benshi bayizi ngo ko yitwa ngo hagati ibiti bibiri bariya bose ndabazi n'uriya mugore waririmbagamo yitwa Nyensi uriya we ntabwo ya Rodrigue yazize genocide ntabwo ari uriya mugore buriya yaririmbaga nyine si we uriya yakoze uriya wakoze muri clip yakoze muri clip uriya wakoze muri clip rero yapfuye za muri za 96 cyangwa 97 hafi aho ariko ndashaka kukubwira ko abavuga ko uriya mugore yazize genocide ntabwo ari byo yego yapfuye nyuma Rodrigue niwe wishwe muri genocide yego undi ni wa undi ngo undi ni ngo Sebanande nawe ndamukunda we yapfuye muri genocide Sebanande buriya yari afite impano nyinshi zitandukanye harimo izo gukora publicity ukumva nta yindi wakumva iya nyuma yakoze imwe mu za nyuma yakoze hari ahantu ataha mu rugo afite umujinya kumbi arimo arashaka kwamamaza inzoga yari igezweho ntari kwibuka izina ryayo reka muri iki kiganiro kuko ntayibuka tuyite wenda agashya ka Nyirangarama sibyo ariko yari inzoga agashya ka Nyirangarama ntabwo ari inzoga niko tuteretse mu mwanya w'iyo nzoga ibindi byo ndabyibuka byose neza yaratahaga yamara kwinjira mu nzu mbe madare Madarina umugore ati karame yayituruka iyo mu masahani wumva abomborana ngo enda hano ugira vuba akazi kubera iki aya masahani wayashyize hejuru y'ibi bitambaro ngo oya ngo kubera iki muri saro hateguye ibi bitambaro nyakubahwa ntabwo uzi yuko ibi bitambaro ari bya bindi byiza ukunda mba ntegura nyine ibyo ukunda muri saro ngo nyumvira mbese hanyuma se kuki ariya masahani ari hejuru y'ameza ngo noneho nimunyumvire mwa babyeyi wagira ngo se ameza aba ariyo nshyira hejuru y'amasahani ngo sibasereka kunyocyora ngo bwira n'ibyo byana biburirwa irengero
abantu kumva barirukanye ni mutugere bihinda munzi yo hirya mu gihe mu gikoni nuko umugore akagenda akagenda ngo aha ngo sinzi ikintu wabaye uyu munsi ngo ntabwo tuzi ko tuza kugukira ngo ariko ngo akiraho kabyara gahita apfundura uki ni igiki sunzani nagashya kanyangara maho kabyaraho nuko kwati kiraho ngaho none umugore agahita yigendera hirya mu gikari nanone tipe arafungura ahita aterama amaze kunywa karawundi ka mbere ateye maka kabira ngo mbe mado umugore hirya ngo asike ubu se mbaye mado gutera ngo igira hino ngo nibiki se none ngo akira nyongera wo gahora nibyo kunyongera we ubwo nyine baba bamamaje yanzoga aba abagabo yari abahanga cyane abahanga indirimbo zabo yuzumvishe ari ukuntu mera yego hanyuma Sebanani Andre akamenywaho nanone yari umwe mu bakinnyi b'indamutsa bakina ikinamico ku buryo abantu bose bateraga udutebe mureke bya bindi mwivugisha hano ku mihanda mu gihugu hose aho radio Rwanda ashobora kugera ni Burundi bateraga udutebe uraza kubyumva mu kiganiro hano abakuze bo mu gihe cyanjye nyine n'abandi baraza kubikubwira ko ikinamico yaseba nayo nta gucikwa birimo washoboraga ahubwo gutanga ibyo utunze byose ibindi byose bigahagarara ariko isi kinamico kayumva noneho yagera mu mpara rera curanga kabadanje uzi kuri 11 z'ukwezi kwa kabiri umunsi wagiye mu mateka kubera Seba nani indirimbo yitwa Kabero ngo hari ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa Februari nibwo nagiye gusura Marita indirimbo yitwa Marita uze kuyumva niba ukunda indirimbo za kera uramenyamo inkuru ya Seba nani nyine kandi yubatse urugosha nyumvira rwose akunda niba ari we wiririmbye cyangwa yararirimba gundi byo ntabwo mbizi ariko ku mihanda 90% bavuga ko ari ajya gusura rero umukobwa witwa Marita bakundanaga sinzi niba Marita uwo yarabizi neza ko Seba nani afite urugo hanyuma baragenda ngo bagenda amubarira amuratira uwo Marita kugera ubwo bageraga kuri kano urayizi ku mugezi wa kera w'ababirigi ababirigi batusigiye za kano nyinshi mu biturage aho twavoma ngo niho baruhukiye bwa mbere hanyuma barakomeza urugendo bagera kwa Marita Marita uwo amaze kubakira amupresente inshuti ye bajyanye yitwa Kabero nuko urukundo rwimukira kuri Seba nani rwigira kuri Kaberuka kuko yamenye ibanga ariko iryo banga yamenye harindi ntibanarivuga niby'uko Kaberuka yari umusore kandi undi tayari afite umugore ishobora kuba yari yarabimuhisha nuko rero aza gushiduka bari kumutumira mu bukwe uwo mwana nagende yarambabaje ni kwirakira uwo mwana witwa kera bagiraga urukundo reka ibyo wivugisha ibingibi cyane ariko n'ubuhemu bwarahabaga nabwo bwabagaho nta ngoma itagira iby'iki gihe buri gihe cyose kigira iby'iki gihe nta bintu mubona hano by'inzaduka ahubwo nuko kamera zabaye nyinshi zikabishyira ku kabusunzi no ku Karuwanda kwa Scovia ariko ubundi byahozeho rwose cyane niyo mpamvu mbinenga ndabinenga rwose iyo ugiye ukazana ngo twasanze ngo kana kabaryamye muri loge na kana kugashyira imihanda ntabwo aricyo wagakwiye gukora wagombye gutereraho utwatsa byahozeho biri byahozeho reka tugushimire ngira ngo nimero wayitanze baza gutanga ituro baguhe ni ukuri bampe baraba bakoze murakoze cyane amina